Rwose mba ndeba. Ubundi imbere hari ukuntu batubeshyaga ngo Kigali ngo hameze nko mu ijuru, ariko nagezeyo nsanga yewe iba mu cyaro ni nabyo. Nk'iyi nzu, iriya nzu wenda kuba wenda Kigali burya ari heza, nuko n'ariya mazu wenda atari muza muri karitsiye z'iwacu. Ariko se n'iriya y'imbere imeze, ya nzu imeze nk'iyo kwa Ntuza rwose, munsi y'umukingo neza. Ibintu by'akayaga hano, tugenda dufata n'akayaga buhoro buhoro, nibyo wenda umuntu yareba ko Kigali nabonye n'ibibeba biba yahari, ibibeba, ibipusi, ibibwa nk'iby'iwacu, aho n'imbwa zo wenda nuko baba ari imbwa z'inyakigali, naho ubundi nazo zimeze nk'iz'iwacu. Hari iyo ureba ukabona igiye guhirima kubera inzara, ariko Kigali ntabwo ikaze. Kigali ziriya nzu, ariko ndi kubona inzu zo ziriyo ziba nk'iriya nzu bayimpaye ngo nyikore nyirangize, neza neza. Nzi ko ahubwo byarangira nyirangije nyihiritse no kwishakiramo ibyuma. Oya, nari nkiri kubabwira ibintu by'i Kigali, ndi kubabwira ku bintu by'i Kigali, ariko mpuye n'ikibazo hano gikomeye cyane gikomeje kungora. Hano hari igiti gifite amababi, amababi ariho, tugakomeza n'icyo cyo hirya, ariko twamanuka gato aha hantu hanteye ikibazo. Aho hantu bimeze bite? Mwebwe muri kuhareba nk'uko ndi kuharebara bo mu ndebe? Azi ko ariyo mpamvu bakise igiti, igiti niho cyava, noneho tukamanuka aha hantu hariho n'utwatsi. Murebe, urebe, urebe, utagira ngo wenda ngo do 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 do. Ba bandi batangiye gutekereza inuza, ndabazi, ndabazi. Kanongere mbereke. Do aha hantu, aha tukagenda aha kuntu hazengurutse gutya, nta kintu muri kubonamo baho.